amahoro y'Imana mu cyegeranyo cyacu. Nk'uko bisanzwe mbazaniye abasore 6 bakunzwe kurusha abandi muri siniyasiri zose. Abo basore usibye no kuba bakunzwe nabo bariyumva ubwabo. My days, biratangaje. Ese abo basore ni bande? Aho uri watangira kwibaza ngo harimo runaka, gusa nyine turahera ku mwanya wa 6 nk'uko nabibabwiye. Turahera ku mwanya wa 6. Uyu yavutse ku babyeyi bombi b'Abanyarwanda, Nyesigire Beatrice na Nsabimana Alexandre. Uyu yitwa Asamata Alexandre. Usibye no kuba akunzwe, ni umuhanga mu kogeza ruhago ndetse akaba azi no kuwuconga byahamye. Uyu akunda umukobwa umwe rukumbi, arazwi ndetse yaranamwihebeye. Ku mwanya wa 5 turahasanga Kizigenza, umuhanga mu bijyanye n'amasomo, mu gukina komedi ndetse yewe akaba azi no gutera urwenya. Uyu yitwa Ndagijimana Garasiyani. Uyu ni umuhanga byahamye kuko kuva muri nasari kugeza none muri siniyasiri ahora ku mwanya wa mbere. Biratangaje. Uyu azwiho gukina muri komedi za Dance Comedy kuri channel yitwa Invisible My Days. Ku mwanya wa 4 turahasanga kirangiranwa Karundura Director MX bakunze kwita Emmanuel. Uyu nawe ni umuhanga bitangaje mu bijyanye n'amasomo ndetse nyine no gutunganya indirimbo. Uyu arakunzwe pe, irafasha Emmanuel. Uyu kubera gukundana no gusabana agira, akunzwe n'abakobwa batari bake, gusa nyine ibyo ntabwo abiha umwanya, yihorera mu muziki. Yitwa Irafasha Emmanuel. We yiyise MX kubera gutunganya umuziki nyine. Ku mwanya wa 4 turahasanga rurangiranwa Karundura Musajya Mubi, yitwa Rora Bobo Ndizihiwe Rora. Uyu nawe ibijyanye n'amateka yabivukiyemo nabyo bimuvukiramo kuko wagira ngo ni mwana. Uyu musore amateka yasobanura nk'uwo muri wari uzi ko, by'umwihariko akaba uwo wa mbere mu mateka. Uyu yitwa Rora, nawe akunzwe n'abantu batari bake muri siniyasiri zose. Ku mwanya wa 2 bamwita Tuyiramye Pacifique. Nawe umuhanga mu bijyanye no gukina komedi ndetse n'urwenya. Uyu nawe akina muri Invisible Dance Comedy nyine nk'uko nabisobanuye haraguru. Uyu nawe akunzwe n'abatari bake kubera ibikorwa akora bya buri munsi bituma aba uwo ari we nyine. Ku mwanya wa 1 turahasanga former coach w'aba bakinnyi ba komedi uko ari bose. Uyu yitwa CGB Shema Gisubizo Bertrand. Uyu azwiho kubagwa neza, gusa ni umuhanga nyine mu bijyanye n'indimi. Avuga Igiswahili, Umuswahili nyine, Icyongereza n'Igifaransa. Usibye kuba badirectinga ubandikira imikino. Uyu ni rurangiranwa mu gusobanura nyine indimi, translator, kuko ajya asobanura mu birori bimwe na bimwe byitabiriwe n'abantu baturutse hanze. Uyu Shema Gisubizo Bertrand ari humble.
kubera ko afite n'impano yo gusobanura filime. Ubundi ubusanzwe tumwita Rocky, Kimomo, Kibahana, Kibaruma mu cyaro nyine. Atuyoboje inkoni y'icyuma. Uyu Bertrand ni akamaramaza nk'uko abarundi babivuga. Bashimiye kuba mwakurikiye ikiganiro cyacu. Njye wabateguriye ngezaho banyita Samantha Alexandre. Ubutaha tuzeya kuri icyegeranyo ku bakinnyi bakunzwe kurusha abandi muri Afurika ndetse no mu Rwanda. Imana ibarinde. Iyi ni channel yacu nshyashya bita Invisible. Gusa nyine icyo nabasaba ni ugukanda subscribe ukanasharinga. Bye, turabakunda cyane cyane.